Uyu wa gatanu tariki 29 z'ukwezi kwa 12 umwaka w'2023 nibwo urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwagombaga gutangaza umwanzuro warwo ku rubanza rwaregwagamo umunyamakuru Gakire Fidèle uzaba akiriho. Ni urubanza yaregwagamo n'ubushinjacyaha gukoresha inyandiko mpimbano ahanini zishingiye kuri pasiporo ya Nahimana Padiri. Uyu busanzwe urwanya Leta y'u Rwanda avuga ko afite guverinoma ikorera mu buhungiro dore ko aba mu gihugu cy'u Bufaransa. Uyu Gakire Fidèle uzaba akiriho yari minisitiri we w'urubyiruko n'umurimo kuva yahunga u Rwanda akajya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ese kuki Gakire yahamijwe iki cyaha mu gihe yaburanye yahakana avuga ko atigeze yakoresha ipasiporo akavuga ko yaje mu Rwanda yavuganye na General Nzabamwita Joseph uyu uri mu bakuriye iperereza mu Rwanda. Mu kuburana kwe Gakire Fidèle mu rubanza rwabaye tariki 5 z'uku kwezi yavuze ko kuko adahakana ko iyi pasiporo yayifashe ariko ko atigeze ayikoresha avuga ko yayifashe mu rwego rwo kugaragariza abari muri guverinoma Padiri Nahimana ko bari kumwe ariko ko nta hantu na hamwe yigeze ayikoresha. Gihe abashinjacyaha bwo bwabwiraga umucamanza ko iyi pasiporo yayikoresheje ahantu hatandukanye, ubushinjacyaha bwabajijwe ko iyi pasiporo yakoreshejwe ku bibuga by'indege bitandukanye ndetse bakayakira bakayemera. Ubushinjacyaha busubiza ko ibyo bitari mu nshingano zayo kumenya uko bayakiriye bakayemera. Gakire Fidèle yageze mu Rwanda mu buryo butunguranye ndetse biza kumenyekana ari mageragere ariho afungiye. Gusa benshi baje kwibaza uko yageze mageragere yataburanye kubyerekeranye ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo ariko nyuma urukiko biciye mu bwanditsi ruza gutangaza ko yaburaniye mu rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro abari rwo rufata umwanzuro wo kumufunga by'agateganyo iminsi 30 mu gihe iperereza ku byaha yari yakurikiranyeho rikomeje. Uyu Gakire ntigeze yajuririra icyo cyemezo cy'urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro kuko nawe yagiye gutegereza mageragere atuje. Urubanza rwe rwagombaga kuba mu ntangiriro z'umwaka utaha 2024 ariko watakambira urukiko asaba ko rwakwigiza imbere urubanza rwe akaburana kare akamenya umwanzuro afatiwe ko yavugaga ko urubanza rwe ruri gutinda. Nibwo urubanza rwe rwageje imbere rushyirwa tariki ya 5 Ukuboza uyu mwaka. Hari ibitaragarutsweho cyane muri dosiye ya Gakire uzaba akiriho Fidèle ubwo yaburanaga byari muri dosiye y'ubushinjacyaha bitagarutsweho mu rukiko ko ni dosiye twigeze kubona tunagarukaho mu biganiro byacu bibanza aho byagaragaraga ko mbere yuko Gakire yava mu Rwanda agiye nk'umunyamakuru wari ugiye mu mahugurwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari amafaranga miliyoni Padiri Nahimana Thomas uyu uvuga ko ari perezida wa guverinoma ikorera mu buhungiro irwanya Leta y'u Rwanda yamuhaye. Iyi miliyoni ikaba iyo kugira ngo Gakire atanga acishe mu kinyamakuru cye Ishema cyari kinyamakuru cyandika inkuru ubushinjacyaha buvuga ko igamije gucamo abanyarwanda ibice. Gusa ibi ngibi mu rukiko mu iburanisha ryabaye mu rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge ubushinjacyaha ntibwongeye kubigarukaho. Gusa ubushinjacyaha buvuga ko iyi miliyoni ariyo yafungishije ikinyamakuru cya Gakire Fidèle ko nyuma yaho ikinyamakuru cye cyahise gifungwa. Nyuma yo gufungwa nibwo Gakire Fidèle yavuye mu Rwanda yerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika avuga ko agiye mu mahugurwa nk'umunyamakuru. Nyuma yo kugera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nibwo yatangiye kumvikana anenga Leta y'u Rwanda nawe yajya muri iyo guverinoma ya Padiri Nahimana nahabwamo umwanya nka minisitiri w'urubyiruko n'umurimo. Yagiye agaragara kenshi anenga ubutegetsi bw'u Rwanda nkaho yagaragaye mu biganiro byo kwibuka Asinapol Rwigara ni ibiganiro by'abaga muri mwaka ikiganiro cya nyuma cyabaye mu myaka ibiri ishize uyu Gakire yarakitabiriye anavugiramo amagambo yari yakomeye icyo gihe. Usibye ibi mu mwaka wa 2011 nabwo Gakire yageze kugira ikibazo n'ubutegetsi bw'u Rwanda kuko icyo gihe nabwo yari yanditse inyandiko yaje kwamaganwa n'abanyamakuru benshi mu Rwanda. Yari inyandiko yashinjwaga kuba nabwo yasebeje umukuru w'igihugu. Gusa nyuma yaho yaje gukora nyuma yuko yihanangirijwe n'amashyirahamwe y'abanyamakuru n'abanyamakuru ku giti cyabo yaje gukora indi nyandiko ayita imbabazi. Yari inyandiko ikubiyemo kwivuguruza no gusaba imbabazi Perezida Kagame. Nyuma yuko ikinyamakuru cye cyari gifunzwe muri za 2018 Gakire Fidèle yafatanyije n'uwitwa Nzizera Aimable uyu nguyu abantu baramwibuka cyane muri dosiye y'umunyamakuru Manirakiza Théogène amufungisha avuga ko nawe yashatse kumwaka ruswa. Nyuma yo gufatanya n'uyu Nzizera Aimable gushinga televiziyo nayo yaje guhomba igira ibibazo. Yari televiziyo yitwa Ishema. Iyi televiziyo ntiyatinze ku minara mu Rwanda ahubwo yaje gusimburwa n'umuyoboro wa YouTube witwa Ishema TV. Uyu niwe muyoboro wamamaye cyane ubwo wakorwagaho na Cyuma Hassan cyangwa se Niyonsenga Dieudonné nawe bufungiye mageragere nyuma yuko wahamijwe n'inkiko icyaha cyo kwiyitirira umwuga kuko watagiraga ikarita y'itangazamakuru. Gakire wageze mu Rwanda mu mwaka ushize babera benshi amayobera barimo nabo yakoranaga nabo kwa Padiri Nahimana cyaje kumenyekana nyuma ko afungiwe mageragere. Impamvu tuvuga ko byabaye amayobera kugeza nabo bakoranaga nabo kwa Padiri Nahimana ni igihe Padiri Nahimana yivugiye aganira n'abamukurikira kuri YouTube ko Gakire ataraburana kuko yabuze umwavoka. Aha ni hamwe Padiri Nahimana aganira n'abamukurikira kuri YouTube yanyumuzaga amakuru yose
yose yemeza ko Gakire Fidèle afungiye mu Rwanda akavuga ko Gakire Fidèle yishwe atakibaho kuko atagaragara abanza wumve Padiri Nahimana gato. Ndagira makuru ashaka gutanga icyambere. Aravuga ko Fidèle Gakire ngo yahunze Amerika kuko nta mutekano yari afite yo noneho agahungira mu Rwanda. Cyo ni icyambere mu gifate neza. Fidèle yahunze Amerika ahungira mu Rwanda. Icya kabiri, Fidèle Gakire ngo yarizanye wumve tundabivuga ngo nitegeye indege ndaza rwose indege narayitegeye. Ubwo wenda hari icyo bibibutsa. Tubanze tuganire kuri ibyo. Kuvuga ngo Fidèle yahunze Amerika ahungira mu Rwanda, ngo kandi hari abayobozi ngo bari babivuganye ngo bazamufasha, noneho ngo ashyize ku kibuga cy'indege bahita bamufata bajya kumufunga. Icyo mwakiyumviye. Yari afite babayobozi nyine babandi barokoye abana, sibo bari kubyivugira noneho babarokoze. Muri uku kuntu ka Fidèle karokotse ukuntu kandi kutubwiye hano. Harokoka. Gashikike k'imyaka 6 cyangwa 7 kakagwa ikibeho ari ubwana bubiri buri kwijyana gutyo intambara yakomeye abicanye bameze nabe kakarokoka hamana ngo ninkotanye zakarokoye nanditse ngo ino tuzagufasha karashyitse karashyitse no kubivuga gutyo gusa noneho babayobozi aho kumufasha nyine kuko babimubwiye wa mwana utagira se na nyina utagira to na ruguru bamujyanye amageragere nyine niho hari umutekano niho bamugaburira neza bakamuha amata birumvikana ariko baratsinda bati rwose yarizanye yaje naje nitegeye indege ngo yaje yitegeye indege uko niko kuri bashaka gutambutsa iyo batangiye kuvuga ngo umuntu yarizanye rwose ngo yitegeye indege muhite mwumva ko bari kurwana n'ikintu gikomeye cyane amateka ya Rusesa bagina agiye kwisubiramo ariko simbihamya ko ariho biri kubera iki kuko aramutse reka tuvuge ko yagiye akagera i Kigali inzira yanyuzemo igomba kugaragara niba itagaragaye kidnapping kandi Amerika ibirimo iri kubishakisha ukubona bizanye bonyine bakaba bishyize hanze mumenye ko umuriro bariho ntabwo ari gusa ntabwo ari ubuntu bwo gukunda Fidèle ngo bohereze uriya munyamakuru ngo ajye kumusura ndaje mbereka uko bivuguruza bikomeye cyane ibyo ngibyo mwabyumvise niba bo babyizaniye murabizi ko twari twaracecetse tutaherukaga no kubabwira kwari tugereje icyo Leta ya Amerika itubwira ku byo twasabye niba bo batangiye kubyivugira nuko bafite ikibazo barashaka kubyikuraho barashaka kubyikuramo cyangwa se bafite uko bari kwisobanura hari uwo bibasabye ariko ngo Fidèle yarizanye yitegera indege niba arayitegeye inzira umuntu aba yanyuzemo iragaragara niba barakajyanye mu mufuka uretse ko twebwe atari ko tubivuga niba icyo twababwiye ntituracyivaho kuri twebwe Fidèle baramwishe bari gushaka uko babyikuramo ariko reka dukomeze ati ngewe rwose bamfungiye impapuro mpimbano izo mpapuro mpimbano abantu baravuga ati niya pasiporo reka da ntaho byigeze bivugwa ariko se pasiporo ya guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro yagukura muri Amerika ikakunyuza mu Burayi ukagera mu Bubiligi nk'uko nigeze kubyumva ukazagera i Kigali ariyo uri kugendera ubwo se yabikira impimbano aramutse ariyo yagendeyeho twayiha amashyira impundu pasiporo yacu irakora kandi izanakora buretse gatoya se ntituri kugenda ntitwe kwambuka ibihugu tuzayigenderaho kandi amahanga atere mu ikashe pasiporo irahariyo ngo ni impapuro mpimbano iyo dosiye yitwa impapuro mpimbano Fidèle yari asanzwe yarabiburanye mbere yuko ahungira muri Amerika yarasa iyo dosiye yari hari ya kera urwo rubanza rwari rwarabayo nibyo bakigenderaho bakibeshya kuko dosiye nshya imushyira amageragere twarayishatse twarayibuze kera kandi babaraye bayicuze none ho iri joro namwe mu myumvire mwongere mwibuke ko kugeza ubu ngubu niba Fidèle yarageze hariya nk'uko umuyobozi w'amagereza yari yabivuze uyu munyamakuru w'umubeshyi n'umutekamutwe nawe akabaje kubihamya Fidèle babujwe n'iki kumugaragaza Padiri Nahimana arakomeza avuga uburyo guverinema yoboye yo mu buhungiro itabuze amafaranga yo kumugurira umwavoka cyangwa se yo kumwishyurira umwavoka ngo amufashe kuburana ibyaha ashinjwa i Kigali umva uko Padiri Nahimana abyivugira mu magambo ye Fidèle ni kubera cyadashobora kugaragara mu rukiko mumbaze icyo kintu icya kabiri amazu umwaka wose arabwira umunyamakuru nkaho nta gihugu kiriho nkaho nta gereza ihari nta buyobozi bwa gereza ngo akeneye avoka akeneye umwunganira mu mategeko ngo uzambwire ngo mushiki wanjye ngo muzabyihutije ngo mbone unyunganira mu mategeko nanjye mburane ibi bintu bishinzwe abanyamakuru nuko abyaramo ibi bintu bishinzwe abanyamakuru Fidèle se twababwiye ko guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro
yabuze amafaranga yo ibi bisa naho byari ibinyoma nako byari ibinyoma kuko Gakire nta kibazo cy'umwavoka yigeze yagira inaha yakurikiranwaga n'abavandimwe be ari nabo wamufashije gushaka umwavoka wamuburaniye muri uru rubanza ni urubanza Gakire yaburanye yemera ko yatunze ipasiporo ariko ko tayikoresheje aza mu Rwanda nk'uko byavugwaga n'ubushinjacyaha Gakire agasaba umucamanza kumugira umwere agatesha agaciro ibirego bivugwa n'abashinjacyaha ngo yagarutse mu Rwanda yiteguye gusubira muri sosiyete nk'undi munyarwanda wese wisubiyeho ibi Gakire yabishingiraga kuba ngo yaraje mu Rwanda yaravuganye na Generali Nzabamwita Joseph Generali Nzabamwita Joseph uyu n'umunyamabanga mukuru w'urwego rushinzwe ubutasi n'umutekano ruzwi nka NISS ibi ubushinjacyaha bwavuze ko nta shingiro bikwiye guhabwa kuva yarakoranye nabo barwanya u Rwanda ndetse akaba yari afite na pasiporo yabo yaguze amafaranga ye akaba yaranayizanye mu Rwanda bakayifatanwa Gakire akavuga ko akwiye kugirwa umwere kuko yaje mu Rwanda yarisubiyeho ubushinjacyaha bwamusabiraga guhamwa n'icyaha gashanishwa igifungo cy'imyaka itanu n'ihazabu ya miliyoni eshatu ibi ni nabyo urukiko rwakoze nta na kimwe rugabanyijeho na n'icyo rwongereyeho gusa Gakire afite iminsi 30 yo kujuririra iki cyemezo cy'urukiko akajuririra urukiko rukuru mu gihe azaba afite ingingo zifatika.